Nu, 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 byararangije gupfa mama iyo mizi muvuga ntago nyitayeho ntago ndabizi nyene ko ngenda bisa uko washatse rero ntago ariko nzashaka reka nkubwire ibi byose wigira bizashira bizagushiramo kandi ibyo byatangiwe bigomba gukorwa bikarangira mama nago bizakunda bizakunda bizashoboka reka nkwereke ikintu bitashoboka ibyo wanyeka byose ibyo wakora byose ntago bizashoboka basi mama wanyumvishe nani oya wapi basi reka nkubwire nange nyumve nga ibaze kuntu urabizi ntago Karoli nge nigeze nkundana nawe habe n'urukundo rumwe rwa kivandimwe basenda mvuge ngo twigeze tumenye yese siko twashakanye kwarakunda mama rege iyo mico ni ya kera ntago ubu ngubu kigezweho oya oya bagomba kuyakana mbere y'igihe urabona abantu batuye amayoga bagize gute baje kubaza igihe cyo gukwa cyose ko nanze kari ya byagize cyera byo gusurana bisanzwe nako bigeze aho bikomeye utangira kubivamo kandi ntago byashoboka mama ntago byakunda ndakomeza mbihakana ntago nabana n'umuntu ntago byashoboka mutako babare ntago byashoboka mama wagiye unyumva ariko nange ubonye nta miryango mfite nta miryango igihari okay, ubwo none washimishijwe no kuzabona none mbabaye ubwo nicyo kizagushimisha ubwo nicyo kuzababara ndubi nzababara ariko waragukunda aragukunda ntabwo ankunda kandi ntugahurura n'ibihurura umugabo ni uwa mbere uriya musore agira umutima mwiza aritonda kandi avuka mu muryango ugira umuco urabona ibiguruka ukagurukana nabyo mama nago rega byo ntago bizashoboka ntago bizakunda aha bizashoboka ntago bizakunda kandi ndanigendeye kwanza ugiye hise reka nkubwiye ibyo yivumbura ryawe ibyo yivumbura ryawe no kubakurwa bizakugora ikibazo cyane ntabwo ugiye ibintu uhora umbwira wundi Brent uramuzi ntamuzi wamumenye kubera ngiye kubera iki se uri kuje ntega amatwi rero nkubwire ntabwo nshobora kwemera gusubira mu buzima nari ndimo hejuru yawe kubera iki noneho ibintu tubibyazemo inozo rukundo cyangwa urukundo kare kose ntabwo wigeze ubyanga urabyemerere buzima kwari turimo tubuvuyemo tugeza reba ikintu hano hameze wowe wigendera ku bintu nakubwiye yuko Brenda ntabona abana nawe bitewe nuko icyambere cyo ntabwo byemeze icyo ni icyambere icya kabiri ntabwo yubaha urabizi ejo bundi yaje hanga ntiyagira iki ntiyagira ikintu ateguramo hano mu mukobwa nawe ubwawe ushobora none kubera icyo ushaka kunshingira umuntu Chris ntega matwi nkubwire ariko umbwire iki mama narakubyaye ugomba kunyuba ugakoko a ugomba gutwara Brenda nta wundi mukobwa wakwara kandi umva yanyicaza ahantu heza ntago umva ntuzongera kuvuga ibyo uretse ibyo bintu uri kumbwira ikindi kintu yagukoreye kiza ngo ngwiki nicyo nagiha agaciro kimwe cyonyine ngo kimwe cyonyine ariko rebe inzu iha agaciro ndakubwira impamvu aho twahuriye ntago uhaza umumenye kubera ngewe waramunyeretse rero ntago ateze kumva ngo kugize yankoreye ni uburenganzira bwo kukwereka ubundi muntu nishwe nta wundi shaka nta wundi shaka Brenda umva ntega amatwi kirisi nta wundi mukobwa ashaka ngo ntugatize ibintu bidakunda Brenda ni uzatwara nyuma uzazana ufite ahandi uzamwerekeza uzamujyana hehe noneho bivuze yuko nimuzana nibwo tuzagera amahoro ntabwo bibaho rero n'uvanguriya uriya mwana ndamukunda yankoreye ibintu bikomeye ugomba kumukunda ubundi ikindi kintu yagukoreye Brenda icyo yakoze se ubwo icyo atakoze ni igiki icyo atakoze ni igiki kuba yarankuye aho ngaho nuko twahuye Chris wagiye ntega amatwi kanyu ntega amatwi ntega amatwi ntega amatwi ntega amatwi ntega uribuka na twa dutebe najyaga ni cyo tudafite w'icyohe ngewe ntabwo icyo ubibonye ubu ngubu ubibonye ubu none umaze gukira umaze kurengwa ndabibona ariga niyo yangeza kuri ibyo ngibyo yego ndabyemeye none ndabyemeye ariko ibintu ntabwo byavunjamo urukundo ntabwo bibaho Chris umuntu ubu ngubu
ngomba guhitamo nawe ukamfasha utagendeye kubi. Yewe rero namuhisemo kubera ko wamuhisemo nawe mbere. Iki Brenda Brenda. Umva garuka garuka umva. Ntabwo rwose uzamutwara wanzi kumva. Mama ntabwo umva. Kirisi gitega ariko cyangwa ngo usigaye urabaki wa mwana. Oya byemere byemere. Ntabwo mbyemera rero jewe. Simbyemere. None ari njewe nawe urahitamo iki gikwiye ninde. Jewe nka mama wa ugomba kunyumvira. Ego narakucyaye. Hanyuma ugatwara ukanshakira Brenda. Nawe ugwa wamukunze mbere ni wowe wamunyeretse ugomba kumutwara. Jewe ntabwo Brenda nabana. Uzamutwara Chris. Ntabwo nabana nawe keretse hari mu. Ibyo ukora byose. Ndetse ubyumvikanaho nawe umukagira ukuntu ndi mu bigenze. Ukuhe? Aho kubwo nawe nzaba mushize. Sinshaka kusubiza mu buzima nari ndimo. Reka ukobwa. Reba itegereze nawe. Urabireba. Ariko inzivuze iki? Inzivuze iki? Niyo yonyine se. Reba n'izi ntebe. Intebe se zo zivuze iki? Kubera iki? Waretse nkajyamo hanyuma. Ntabwo nshobora kubyemera ibyo wakora byose. Navuze ngo ntabwo nzabyemera. Nabana nawe kandi icyo ugomba kumenya cyo. Icyo ugomba kumenya cyo. Ariko Chris ni ikihe kibazo ufite mu nda? Icya mbere cyo. Wambabariye kuntera stress. Nta stress ngutera. Yewe ndabyanze. Garuka. Umva ntabwo. Uragiye? Ndagiye rwose. Brenda? Oya nagiye ntabwo. Ugomba kuzamutwara wanze ukuze. Ntabwo nabana nawe. Chris ijye untega amatwi. Oya ntabwo nje ntabwo. Ariko hagarara. Ariko uranyumva. Ariko ubundi urimo urajya. Wanze kunyumva. Ariko ntabwo ugiye. Vipi kwa nchi kuna moto tutafuganya? Saya nje nje kubwa sana. Ushaka kujenga? Na kunza hapa. Wo bara na ya nje fiti. Nzi. Na ya nje. Chiretse ni mutani mukaza. Ni mukaza uramanga. Na amafaranga yo sa muri bugere hose ndanda kwishyura. Na ya nje fiti. Hanze bite kutinjiye mu nzu mwana wanje. Ni karibu, ni karibu, ni karibu ninjira mama. Kubera iki Brenda? Ntabwo ari mu rugo. Mama, wowe basi nkorera ka massage. Hanze nkore ku mito. Oya, reka nza na gatere. Nkore ku mito. Nta kibazo. Baba iki kuko mwana wanje kure. Gari chatu. Reka nza na kandi gatere. Niko Brenda, ni iki kibazo ufite koko? Yo arungeza na kukubwira. Se mwana wanjye mbona ko mbona udatuje habaye iki? Nabantuje. Oya ariko wabaye iki? Mama nshaka kumenya ahantu Chris ari. Chris? Ya. Ese Chris ni wowe? Nta kibazo ariko Chris sinzi ahantu agiye. Telefone arayifite. Wayibuze? Chris namubuze. Telefone iri he? Kose mwana wanjye cisha make Chris nta kibazo afite niba wayibuze umuri ushobora ko wamushira cyangwa bayi kandi urabizi ko mukunda nuko ku Imana namubuze telefone yayijyanye telefone yari ifite mu mfuka ariko washobora ko yagize n'ikibazo bakayitwara niyo mpamvu waza kwinjira mu nzu se ubu ndakora iki koko Chris kurumva agiye kunsaza uramubona humura uramubona ndamubona ari he ari he ko namureba none se uragira ngo nkore iki mwana wanjye basi mu mamagare wure ugira icyo wa niba nomero wayibuze sigenda ikura he ihangane iri buze guca Brenda urandenganya abasore urabizi ko badapfa kuvuga ntago bizi se mama ndabona bijene ndimo ndapanga zigiye gupfa muri ino minsi nari napanze ko urabona iyi nzu nari maze kwishyura imyaka ibiri ndabibona ndabizi nose nari napanze ko ngiye kuyibagurira none habaye iki kibazo ndimo ndamubura nawe ubwe ntago akinyitaho ntakinyiteza ihangane nyine urambwira ko afite ikibazo nawe ntigeze akikubwira ikibazo ikibazo nanjye ntacyo yambwiye nabonye gusa adatuje mu mutwe ahubwo ndabona stress mwese muzinganye ubuse ndakora iki sinibaza impamvu ahubwo basi muri aka massage hano se babigenza batese bigenze neza bamagerageza basi
Nu, ntabwo mbyemera rero jyewe simbyemera none ari njyewe nawe urahitamo iki gikwiye nimbe jyewe nka mama wawe ugomba kunyumvira yego narakucyaye hanyuma ugatwara kuri ukanshakira Brenda. Vai, tu não queira, tia.